Inshuti mukurikira Udushya TV, akurikira iyi video ubasha kumenya uburyo bwinshi butandukanye wabasha gufunga lase zawe ubundi hadashya. So ikindi tubafitiye ahangaha ni uburyo ki bwo kwambika abageni, uburyo n'izi video zitegurwa zimeze gutya. So ubwo buryo nabwo tuba bafite hano ku Udushya TV. Icyo tubasaba ni uko mukora subscribe, ubundi mugakora no kuri notification bell, tukabana 5/5 kuri YouTube channel yitwa Udushya TV. Tubategurira ibintu byinshi, uburyo editing amavideo, uburyo ushobora tubafite na video uburyo ushobora kwandika igitabo cy'amapaje ari igihumbi mu isaha cyangwa se mu minota 30. Ntabwo ari ukwikinda, ugiye kuri link uraza kubona iyo video, biroroshye cyane. Nk'uko mubimenyereye hano ku Udushya TV, tubagezaho udushya tugiye dutandukanye. Kuri iyi nshuro hari akantu twabashakiye uburyo ki wafunga amarase y'inkweto zawe ugahindura imyambarire. So mugiye kugakurikirana, ni iminota mike cyane. Kurikira uburyo bwinshi butandukanye ushobora gufungamo lase zawe z'inkweto. So ubundi